reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane udahwema kutwereka ko ubara natwe umunsi ku munsi ahorereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uranze igihugu cy'u Rwanda reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza cyane none reka tubone no kuguha ikaze muri iyi nkuru uyano n'icyuti mukundwa rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news n'amakuru akomeje kugenda agarukwaho haba ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru ubigiye bitandukanye ni inkuru yakomeje kugarukwaho cyane y'imodoka ya APRF yaje gukora impanuka ndetse yaje gukora yari ikomeye bikomeye cyane ese abari muri iyi modoka baba baje kuba barokoka iyi mpanuka rero byose uraza kuza kubisobanukirwa muri iyi nkuru yano n'andi makuru turi buze none kugarukaho mu karere ka Kamonyi umugore yatwitse umwana we akoresheje umuhoro ese uyu mugore yaba yajijije iki uyu umwana we nabyo tukaba turi buze kubigarukaho muri iyi nkuru nanone andi makuru turi buze kugarukaho mu karere ka Ruhango umunyonzi yasanzwe mu ishyamba amanitse mu giti yapfuye ese uyu munyonzi we yaba yazize iki yaba yishwe nande se abamwishe bo baba baje kuba bamenyekana nabyo tukaba turi buze rero kubirebera hamwe muri iyi nkuru reka tunyarukire no mu karere ka Rutsiro nanone aho turi buze kuza kurebera hamwe amakuru akomeje kugenda agarukwaho aho umugabo yagiye kwirubera isambaza azo kuba yatamirisha ubugari bikarangira inkuba imukubitiye ku kiyaga turi buze no kugaruka mu karere ka Gicumbi dusoza aya makuru aho turi bugaruke ku inkuru ikomeje kugenda none igarukwaho muri kano karere aho abasore bakiri bato bisha umugore bashinjaga kubarugira umubyeyi ubabyara bakaba rero baje kuba nabo batabwa muri yo mbese bano basore baje kwica uyu umubyeyi baba bafungiye hehe rero byose uri buze kuza kubikurikira cyo tugusaba no gutega amatwi no kugira ku musozi w'inkuru kugira ngo uze gusobanukirwa ijya makuru yose akomeje kugenda agarukwaho aya kabara makuru agezweho natwe tuje kugira ngo tuyakugezeho we wasobanukirwa neza ibya makuru akomeje kugenda agarukwaho cyane tudatinze rero reka tuhere kuri impanuka yaje gukorwa n'ikipe ya APRF ni inkuru nayo yakomeje kugenda igarukwaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga azigiye zitandukanye inkuru yakomeje kugenda itrendinga cyane aho imodoka ngo yaje gukora impanuka ndetse abari bagirimo bakaba bakomeretse nk'uko byakomeje kugenda abigarukwaho nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho rero n'imodoka ya APRF aho iyi modoka y'abafana ba APRF yerekezaga Tanzania yakoze impanuka kandi nabyo rero byakomeje kugenda bigarukwaho cyane ubwo berekezaga muri Tanzania imodoka yarimo abakunzi ba APRF ikaba yaje gukora impanuka itarasohoka mu Rwanda kuko yayikoreye rugenda hazwi inka Nyagasambu iyi mpanuka yabaye mu ijoro ryo kuwa gatatu arishyira kuwa kane tariki ya 15 kandi mu mwaka wa 2024 yakoze impanuka rero ubwo bari bageze Nyagasambu nkuko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho ikipe ya APRF iri kwitegura umukino wa CAF Champions League ugomba kuyihuza na Azam FC yo muri Tanzania mu mpera z'iki icyumweru bamwe mu bakunzi bayo biyemeje kugenda hakiri kare bagiriye ikibazo mu nzira bari kwinjira mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Rwamagana aho iyi modoka yari batwaye yaje gukora impanuka amakuru akaba avuga ko imodoka ya Matunda Express yari itwaye abafana ibajya ku mupaka wa Rusumo ngo bafate indi ibakomezanya mu gihugu cya Tanzania bakaba bakoze impanuka bageze arugende aho bagonzwe n'ikamyo batanu muri bo bakaba bahise bahakomerekera rero akaba ari amakuru yakomeje kugenda agarukwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanya abo bakomeretse amakuru akaba avuga ko bahise bajyanwa mu bitaro bya Kanombe abasigaye bashakirwa indi modoka nayo yagize ikibazo cy'amatara bituma nayo bayihindura babashakira indi ariyo yaje kuba yabakomezanya
kugira ngo babe bagera ku mupaka wa Rusumo kugira ngo babafata indi imodoka ibajyana mu gihugu cya Tanzania. Bafana ba APRFC berekeje i Dar es Salaam aho ikipe yabo izakinira na Azam FC ku cyumweru tariki ya 18 kane mu mwaka wa 2024 saa 11 umukino ubanza w'ijonjora rya mbere rya CAF Champions League. Bikaba biteganyijwe ko ikipe y'ingabo izava i Kigali kuwa gatanu tariki ya 16 kane mu mwaka w'ibihumbi 2024 aho izahita yerekeza hano muri kino gihugu cya Tanzania nkuko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho. Ikaba ari inkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Reka nanone tugaruke kuri iyi nkuru mu karere ka Kamonyi aho umugore yatwitse umwana we akoresheje umuhoro ushyushye amuziza ko yavuze ko iwabo bariye urukwavu ubibye. Ese koko uyu mudamu ibingibi yaba yaje kuba yabikora se kuki yakoreye ubugome bungana gutya uyu mwana? Rero byose tugiye kuza kubigarukaho muri iyi nkuru. Menye neza niba uyu mugore yaba yaje kuba yatabwa muri yombi ndetse naho yaba afungiye. Nkuko amakuru rero yakomeje kugenda bigarukaho, umwana w'umukobwa w'imyaka 5 y'amavuko yatwitswe umunwa na nyina umubyara akoresheje umupanga yabanje kucanira awushyushya mu muriro. Yinero ni inkuru yakomeje kugenda inababaza abantu benshi bavuga ko uyu mubyeyi nta mpuhwe agira na wakwiye kuba yafatwa ndetse agahanirwa iki cyaha yakoze. Uyu mwana yajijwe kuvuga ko urukwavu bariye atari urwe wabo byabereye mu mudugudu wa Nyamweru akagari ka Kabibungo umurenge wa Nyamiyaga aho mu karere ka Kamonyi. Uyu mubyeyi uvugwa n'abaturanyi ko nta muhwe agira nta n'urukundo rwa kibyeyi afite yitwa Mukanyandwi Marie Grace akaba afite imyaka 37 y'amavuko akaba rero yaje gutwika umwana we w'umukobwa yibyariye uwitwa Munezero Elise w'imyaka 5 y'amavuko. Rero nabyo byakomeje kugenda bibabaza abantu benshi bagiye batandukanye. Abajijwe impamvu yamuteye gutwika umunwa w'umwana yibyariye akoresheje umupanga ushyushye yasubije ko yabitewe n'uko uyu mwana yari yavuze amagambo atari meza, aho ngo yakomeje atangaza ko uyu mwana yaje kuzimura ko bariye urukwavu bibye bikekwa ko uwibye uru rukwavu ari uyu umubyeyi Mukanyandwi waje gutwika umwana cyangwa se waje gutwika umunwa w'umwana we. Benshi rero bikaba byabateye intimba ku mutima bitewe n'ubugome uyu mubyeyi yaje kuba yakorera uyu umwana we. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamiyaga Mudahemuka Jean Damascene bakunda kwita Nzira Ubugwari yavuze ko nyuma yo kumenya ko uyu mubyeyi Mukanyandwi yatwitse umwana we yarafashwe ashyikirizwa urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB station ya Mugina mu gihe umwana yajyanwe kwa muganga kugira ngo abe yavurwa ibikomere yatewe na mama we umubyara. Amakuru avuga ko uyu mubyeyi Mukanyandwi Marie Grace na mugabo babanaga mu buryo buzwi nk'uko bivugwa n'ubuyobozi bw'umurenge. Urukwavu bikekwa ko rwibwe kuri umwe mu baturanyi nirwo nyirabayazana y'ibyabaye kuri uyu umuziranenge w'umwana. Ni ibintu bikomeje kugenda bigarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse binababaza abantu benshi bagiye batandukanye. Natwe twari tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru. Reka tunyarukire no mu karere ka Ruhango aho umunyonzi yasanzwe mu ishyamba amanitse mu giti yamaze gushiramo umwuka. Ese uyu munyonzi we yaba yaje kwicwa nande? Ese yaba yaje kuba yabonwa nabande? Ese haba hakozwe iperereza bahamenyekana waba yishe uyu munyonzi? Rero byose ugiye kuza akubikurikirana muri iyi nkuru mu gitondo cyo kuri uyu wa kane tariki ya 15 kanama mwaka 2024
2024 nibwo abaturage batuye mu kagari ka Rwoga mu murenge wa Ruhango akarere ka Ruhango batunguwe no gusanga umugabo w'imyaka 24 witwa Nkundi neza Sharire amanitse mu giti ibikekwa ko ari ababwishe bakaza kumumanika muri iri shyamba. Bamwe mu baturage babonye nyakwigendera anagaritse mu giti babwiye BTN TV dukeshi inkuru ko yagaragaye ubwo abashumba bari bagiye kuragira inka mu ishyamba rya Nyebisindu. Noneho inka zimubonye zirikanga bituma abashumba abagira amatsiko bitegereje imbere basanga n'umuntu unaganitse mu mugozi waruziritse mu giti. Aba batanga buhamya bakomeza bavuga ko uyu mugabo ashobora kuba atiyahuye ahubwo bakeka ko arabagizi ba nabi bamwishe hanyuma baza kuhamushyira mu rwego rwo kuzimangatanya ibimenyetso cyane ko nta rufuzi yarafite mu kanwa kuko umuntu wiyahuye usanga afite urufuzi mu kanwa rw'uyu mugabo nta rufuzi yarafite mu kanwa bikaba rero bikekwa ko yaba yishwe akaza kumanikwa muri iki giti hano muri iri ishyamba. Umwe akaba yagize ati abaturage bahuye inka muri iri shyamba rya Nyabisindu noneho inka ziza kubona uyu umuntu birangije rero zihita azikanga aribyo rero byaje gutera amatsiko aba bashumba batungurwa no kubona nyakwigendera amanitse mu giti intana urufuzi afite mu kanwa bisa nkaho arabagizi banabi bamwishe hanyuma bamuzana hano mu rwego rwo kuzimangatanya ibimenyetso ngo hatagira umenya ko nyakwigendera bamwishe. Abaturage bakomeza bavuga ko inzego z'ubuyobozi by'umwihariko iz'umutekano zikwiye gukora iperereza ku rupfu rwe kugira ngo hamenyekane ikirwihisha inyuma noneho hagira abamenyekana bagahanwa bikurikije amategeko ndetse bakanasobanurira imbere y'imbaga icyo bapfaga n'uyu umugabo. Nyuma y'uko nyakwigendera atabarijwe ubuyobozi hahise haterana inama y'igitaraganya yasobanuwe mu byici bitandukanye aho ribu yatangarije imbere y'imbaga ko nyakwigendera ariwe wiyahuye kuko ibimenyetso by'ibanze mu iperereza bigaragaza ko yiyahuye ndetse umuryango wa nyakwigendera urihanganishwa. Nzasaba Imana Samuel umuyobozi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu karere ka Ruhango yamaze impungenge abaturage batekerezaga ko Nkundi neza Sharire ubyarwa n'usabye imfura Rose bo mu kagari ka Rubona mu murenge wa Bweramana akarere ka Ruhango yaba yishwe ko atari ukuri uyu mugabo yiyahuye ahubwo nta muntu wigeze amwica. Aho yagize ati abatekerezaga ko nyakwigendera yishwe siko bimeze nk'uko bimenyetso by'ibanze mu iperereza bigaragaza ntimwari imuzi ko yitwa Nkundi neza Sharire ubyarwa na usabye imfura Rose utuye Rubona Bweramana. Turihanganisha umuryango wa nyakwigendera ndetse iperereza nirirangira tuzabatangariza amakuru yose ku cyihishe inyuma y'urupfu urw'uyu umugabo. Nzasaba Imana Emmanueli yaboneyeho gusaba abaturage kwirinda kubonera igisubizo cy'ibibazo kwiyahura kuko uba utagikemuye ndetse ko ari igihombo cyane cyane ku muryango uba usigaye. Murambo wa nyakwigendera ukaba ujyanwa ku bitaro bya Kinazi kugira ngo ukorerwe isuzuma yari rikaba ari inkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane n'abatari bakeya. Reka tunyarukire no mu karere ka Rutsiro aho umugabo yagiye kwirobera isambaza zo gukoza ubugari inkuba ikaza kumukubitira mu mazi ari nabyo rero byakomeje kugenda none bigarukwaho mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga natwe amakuru rero tukaba tuje kugira ngo nayo tuyakugezeho.
Iyi ni inkuru iri kugaruka cyane muri kano karere, aho bivuga ko umugabo yagiye rero kuba yarubisambaza mu kiyaga bikarangira inkuba imukubitiyeho ndetse akaba yahise ahasiga ubuzima. Manishimwe Elias wo mu karere ka Rutsiro akaba yakubiswe n'inkuba arapfa ubwo yarimo araroba isambaza. Ibi byabaye mu rukerera rwo kuri uyu wa kabiri tariki 13 kana mu mwaka 2024 mu masaha ashyira asaa 9 azijoro, ngo nibwo rero uyu mugabo yari yagiye kwirobera isambaza birangira imvura iguye mu masaha ya nijoro inkuba iramukubita. Byabereye mu murenge wa Kivumu akagari akakarambiho mu mudugudu wa Rusumo. Niyo nkuru Salomo umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Kivumu umusigire akaba yaje guhamya aya makuru avuga ko ari impamo koko uyu mugabo yaje kuba yakubitwa n'inkuba muri ayo masaha ashyira asa 9 azigicuku. Aho yagize ati amakuru yamenyekanye mu rukerera ko inkuba ikubise Manishimwe ahita apfa, ikaba yamukubise ari mu bwato aroba isambaza. Umurambo wa nyakwigendera uherejwe ku bitaro bya Gisenyi gukorerwa isuzuma mbere yuko ushyingurwa. Akarere ka Rutsiro ni kamwe mu dukunda kwibasirwa n'inkuba n'intara y'Iburengerazuba muri rusange zikambura abaturage ubuzima, dore ko mu ntangiriro za Nyakanga mu karere ka Ngororero inkuba zishe abaturage mu ijoro rimwe. Reka tugaruke no kuri aya makuru akomeje kugenda garukwaho muri kano karere ka Gicumbi, naho tugiye kuza gusoreza aya makuru yacu. Abasore bakiri bato bishe umugore bashinjaga kubarogera umubyeyi ubabyara, rero bano basore bakaba baje kuba abatabwa muri yombi. Iyi nkuru nayo ikaba iri gukomeza kugenda igarukaho cyane mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Nk'uko rero amakuru yakomeje kugenda agarukaho cyane, abasore bakiri bato batawe muri yombi bazira gutera icyuma ndetse bakica umugore bashinjaga kubarogera umubyeyi bikamutera kurwara. Ibi byabaye ku mugoroba wo kuri tariki ya 12 kana mu mwaka 2024, aho mushimima Imana Alias Rukara w'imyaka 19 na Mukiza Emmanuel w'imyaka 20 bateye icyuma Mukandeshya Angelique w'imyaka 54 agahita apfa, bakagerageza guhunga ariko bikaba iby'ubusa bakaba baje kuba abacakirwa. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rutare Bayingana Theogene yameje iby'amakuru, aho yabwiye igihe dukesha inkuru iby'amakuru ko ku mugoroba wo kuri wa 12 kana mu mwaka 2024 hamenyekanye amakuru ko umugore witwa Mukandeshya Angelique yatewe icyuma mu ijosi ari iwe mu rugo, akagenda yihuta ahunga akagera aho umuhungu we acururiza atabaza, ariko mu gihe bagishakisha uko bamujyana kwa muganga agahita ahasiga ubuzima. Aina byo byakomeje kugenda bibabaza abatari bacyado muri kano karere ka Gicumbi. Yongeyeho agira ati abakekwa kororopfu ni Mushimiyimana Alias Rukara ndetse na Mukiza Emmanuel. Amakuru aturuka mu baturage bahatuye nuko baba bamujije ko bamushinjaga kubarogera umubyeyi witwa Nyirabwimana Claudine w'imyaka 59 urwaye indwara bita ko ari urushwima. Ubuyobozi bw'umurenge bwihanganishije umuryango wagize ibyago busaba abaturage kurushaho gutanga amakuru ashobora kuvamo ibyaha nk'ibi, umurambo ukaba wisujyanwa mu bitaro bya Byumba kugira ngo ukorerwe isuzuma. Ngo ngarira amakuru akomeje kugenda garukwaho muri kanukanya natwe twari tujeje kugira ngo tukugezeho update za ya amakuru. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe rero katwisabira ukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, ntiwibagirwe no gukanda ku nzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu bambere kuri zacu ujye uzikurikirana agatanu kuri igatanu. Ibintu byoroshye cyane rero munsi ya video yawe urabona ahantu handitse subscribe cyangwa
sabone ubundo hakare none bagiye gukara kunzogera ni tujye dushyira amakuru notification uje uzibona uri mu bambere inkuru zacu uje uzikurikirana uri mu bambere kurasha cyangwa se paritaje aya makuru yasangize inshuti n'abavare mu kintu wibagirwe gukora like kugira hasero muri comment ube wasiga igitekerezo cyawe kuko nacyo ni ingenzi cyane byiza ubishimiretse n'ibi nabyo binenga kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugeza amakuru acukumburanwa ubuhanga amakuru acukumburanwa ubushishozi ndetse amakuru ugizewe cyane wakoze kubana natwe rero ciao ciao bye bye amakuru unaka agaruka